Uwiteka mana nziza, Uwiteka mana ikomeye, Uwiteka mana y'ubuntu, Uwiteka mana idukunda, mana itwitaho. Tugushimiye ku bw'umugoroba udasanzwe, tugushimiye ku presence yawe, tugushimiye ku bw'umugoroba mwami waturemeye kugira ngo tuwishimiremo, tugushimiye mwami ku bw'amasengesho turimo, twakomeje kutwigaragariza, twakomeje kugira tukubona nk'Imana, ndetse n'uyu mugoroba mwami ndazi neza ko tukubona mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Turakwizeye, kwizera kwacu kuri muri wowe. We believe in your work, we believe in your miracle. Mana twizeye ko uyu mugoroba watabara ubuzima bw'umuntu, twizeye ko uyu mugoroba wagenderera umuntu ukamuhindura amateka y'ubuzima bwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mwami. Ayo masengesho turimo turazi neza ko atazadusiga uko twari turi, ahubwo tuzi neza ko hari impinduka idasanzwe izaba ku buzima bwacu mwami. Turasenze ngo tuvisitinge mu izina rya Yesu uyu mugoroba. Buri wese udukurikiye, abo turi kumwe muri studio, turasenze kugira ngo mwami utugenderere, ufungure ijuru mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Nk'uko Yesaya yavuze ngo Mana ngo satura ijuru umanuke utugenderere. Turasenze kugira ngo mwami uyu mugoroba usatura ijuru mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, guhindura amateka y'umuntu, ugenderere ubuzima bw'umuntu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mwami. Turasenze kandi mwami tuyizeye neza kuri bubikore kubw'uyu mugoroba udasanzwe. Reka amavuta yawe amanuke, reka ubwenge budasanzwe bumanuke, reka ibyo tuvuga ntaba ari twebwe, ahubwo tuyoborwe n'ijambo ryawe, tuyoborwe n'umwuka wawe. Mwuka wera, take the control, fata vora utuyobore kandi mwami reka tuze gusoza dushimye izina ryawe, udukore mu murimo udasanzwe, dufunguye imitima yacu, dufunguye spirits zacu mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti mwami. Utugire neza kandi mwami tubone urukundo rwawe, tubone imbabazi zawe mu izina rya Yesu. Urakoze kubw'uyu mugoroba, urakoze ku cyubahiro cyose kiri bugaragare turi bukigusubize mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti tubise tubyizeye. Amen. Amen. Wow. Imana ibaho umugisha, mwe tukiri kumwe namwe kandi tuzi neza ko ubuntu bw'Imana buri kumwe natwe. Dukomeze dusharinge link, mwe mudukurikiye komeza usharinge mu izina rya Yesu. Turizera neza ko hari Imana ibuze gukora uyu mugoroba. Turi mu minsi 7, nkunda kubivuga, igihe cyose Imana yatanze opportunity kugira ngo habeho igikorwa runaka, programme runaka, nuko hari Imana ibishaka kugendera ubwoko bwayo, nuko hari Imana ibishaka gukora muri societe, nuko hari Imana iba yagambiriye ku bwa programme yose yateguye mu izina rya Yesu. Imana ushaka kuvuga ati wirangara muri no minsi 7, fatiraho usenge. Nimba utaragira ubuntu bwo gutangira natwe mu masengesho, fatiraho uyu munsi uyatangire, ndetse n'ejo tuzasoza ku cyumweru. Kandi now uri free kuba wanakomeza anytime, ariko turi kumwe namwe kandi tuzi neza ko uyu mugoroba hari Imana ibukore kidasanzwe, kandi ndumva hari ikintu Imana ibukore. Nanjye dusenga nkumva ukoze Imana ari Imana iza gukora ubuzima bwacu, ubuzima bwawe udukurikiye. Kandi ndagusabye aho uri, fungura umutima wawe, fungura spirit yawe, jya mu cyumba ilokinga, witeguye kwakira ikintu kidasanzwe. Imbaraga z'Imana zaza kugusanga aho uri, imbaraga z'umwuka wera zaza kuvisitinga aho uri, kandi mu izina rya Yesu ubuzima bwawe buraza guhinduka mu izina rya Yesu. Nkuko mubizi turi mu minsi 7 mukozi w'Imana, turi mu minsi 7 yo gusenga no kwiriza nka ministeri ya Benekora, ariko si twe twenyine. Ushobora kuba uri umuvisitor, uri umushyitsi, nawe uhawe ikaze nta kibazo. So tufite teme ivuga ngo refreshment cyangwa se guhemburwa, nimba ariko nabivuga neza, kubohoka, guhemburwa actually. So turi mu minsi 7 yo guhemburwa, gusenga, kwigiriza, dusenga Imana kugira ngo iduhembure, ihembure imiryango yacu. Iyo bavuze guhembuka, nuko haba hariho ibintu bituma twarabaye mu buhenebere, cyangwa se twaravuye muko twahoze mbere. Paulo niwe wabivuze neza, yandikira Yohana mu hishurirwa yagize, yandikira Abefeso, ababwira ati nuko mwibuka aho mwaguye, mwihane, urukundo rwanyu rwa mbere rwarakonje. Donc nuko haba habarabayeho shit yo kumanuka. Niyo mpamvu Imana itanga ibihe bya refreshment. So uyu mugoroba rero ni umugoroba tugiye gukomeza iyo teme nk'uko abatubanjirije bagenda babivugaho. Twagize umugisha wo kubana n'abakozi Imana batandukanye, Parfait ndetse na Fiona ndetse na Nobo. Imana ibaho umugisha kubw'umurimo mwiza mwakoze. Uyu mugoroba rero turakomeje uyu munsi ndetse n'ejo turi kumwe n'umukozi w'Imana Gabi, kandi tuzi neza ko Imana izatwigaragariza. So ndagira ngo ntangire mubaza umukozi w'Imana, iyo
habayeho ibihe byo guhembuka. Iyo Imana iri gutanga refreshment, Imana iri gutanga ibihe byo guhembuka bitewe n'ibyo abantu baba baranyuzemo, bitewe n'uburyo hari impamvu nyinshi zatuma tuvuga ngo habaye ibihe by'ubuhenebere, season ya pandemic, abantu gusenga biragoye, muri minsi ibibazo ni byinshi, depression ni nyinshi, turabona abantu biyahura, turabona ibintu biri crazy biba mu mujyi wa Kigali ndetse no ku isi yose. Urebye ku isi hari intambara hirya no hino, murabona climate ihari, season ihari iragoto. Ni impamvu ni nyinshi zatuma tuba mu buhenebere. Ese mukozi w'Imana, iyo Imana ivuga ngo ndatanga ibihe bya refreshment, y'umwuka wera aganiza barati ndumva ashaka guhembura ubwoko bwanjye, niki kiba cyabaye? Cya kabiri, ese bigenda bite kugira ngo umuntu ahembuke? Ese hari uruhare rw'umuntu arugiramo kugira ngo umuntu ahembuke, cyangwa guhembuka ni iki? Gerageza ubituganirize muri sezo turimo, guhembuka biza gute? Nasi cyane mukozi w'Imana, nabasuje mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, yabaga turi kumwe. Mbasaba ubu nonaha buri wese yagiye munsi ya ekran yiwe asharinge abari mwe mudukurikiye namwe twicaranye hano kugira mu sharinge ubutumwa bugere kuri benshi. Urakoze cyane mukozi w'Imana ku kibazo mbajije. Reka wenda mpere ku cyanditswe dufite muri gahunda yacu twagendeyeho twubakireho kugira ngo n'ukuntu nsubiza. Turi mu gitabo cy'Ibyakozwe mu gice cya 3 umurongo wa 18 kugeza ku murongo wa 20. Katwasome mu izina rya Yesu Kristo. Ariko ibyo Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa, ibyo yabisohoje ityo. 19 nuko nihana bivuze ngo ibyo Imana yakoze byose isohoza ibyo byaravuzwe n'akanwa k'abahanuzi ku buzima bwa Yesu Kristo ngizamubaho. Imana yabikoreye umurongo wa 19. Yabishoboje icyo nuko mwihana. Imana yabikoreye, yatanze umwana wayo, yarapfuye, yasohoje ubuhanuzi kugira ngo number 1 mwihana, cya kabiri muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza ituruka ku Mwami Imana, itume Yesu Kristo wa 20 ari we Kristo wabatoranyije kera, uwijuru bikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa uko Imana yabivugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose uhereye kera kose. Imana ibaho umugisha. Niho turi Byakozwe n'Intumwa 3:18 kugeza kuri 20. Ndabasaba nanone mujye musekanza vuba musharinge, mukomeze musharinge ku magroup. Ubu ntabwo turi muri crypto, ubu no gushikariza abantu kwibutsa ko umuntu aryoherwa agahita akurikira wenyine, kandi hari abantu ushobora kubisangiza. Jya mu sekran yawe ukanda hano bakanda sharing ahantu hose, ugiye ku magroup sharing, ukopinge link naho babyerekana, utujya kuri statut yawe n'ahandi hose no ku magroup usharinge ubutumwa bugere ku bantu benshi. Wakoze cyane ku kibazo wanumbaje mukozi w'Imana. Yes. Nyakubahwa Perezida wacu Kagame, His Excellency yatangije programme ya Vision 2020 guhera muri 2000. Iyo gahunda Vision 2020 twakoze twese tuzi yuko muri 2020 hari ikintu kizaba. Not only ibyo ngibyo, umuyobozi Imana duhaye yaherekejwe n'abakozi Imana bagiye batandukanye bavuga kuri umwaka wa 2020, bavuga ko azaba ari shift idasanzwe byonyine kubera progress zimaze kugerwaho. Murabizi ko twegereye 2020 nibwo hatanzwe 2050 ndakeka indi vision, ariko twese twakuze tuzi ko muri 2020 hari ikintu kidasanzwe kizabaho, yaba spiritually yaba no muri gahunda za leta. So twese twakuze twumva 2020, ariko igitangaje tuva muri 2019 twinjira muri 2020 hari ikintu cyabaye kiri shocking. Abantu batari biteguye muri 2020, kandi twumvaga 2020 ari umwaka w'inzozi, n'abantu benshi bavugaga ngo ibiri kwa ubuzima bwanjye komeze ko sako 2020 ariko muzatwara ubuzima bwanjye. N'abantu benshi bari bapanze yuko mbere ya 2020 ngomba kuba narakoze mariage, ngomba kuba nagize ahantu ubuzima bwanjye bugeza, kuko twese twumvaga ko u Rwanda, surtout ndavuga n'abanyarwanda ko tuvuga mu Kinyarwanda, yari umwaka turi suppose gushiftinga no kugira urundi rwego tugeraho. We are twinjiye muri 2020 kuko twayinjiye mu mwaka utangira icyo gihe virus COVID-19 yatari aba pandemic, yari gusa indwara iri aho muri China bari bitwa ko bari gukontrola,
ariko twese bizamo intangiriro za 2020 habaye icyo bita pandemic covid-19 isi yose ijya muri lockdown. So twese twibaza se abahanuzi barabeshye ko bavuze ngo 2020 umwaka Imana izazanamo ububyutse budasanzwe, hazabaho guhembuka, itorero izafata ubundi rwego. Ese haba harabayeho kubeshya? Kuko weirdly surprise twagize muri 2020 itandukanye n'ibintu twe expectinga. Umwaka utangira mu bibazo, and igitangaje ntabwo covid gusa yaje ari nk'imfura, ariko afite barumuna bayo. Nyuma covid wagira ngo ibintu byagiye biba noneho akamenyero, uherekana rw'ibibazo bafite ibindi. Tubona abaperezida bapfa nyuma ya covid nk'irangira, abantu abaperezida bapfa, intambara n'ibihuha by'intambara no biri ku rundi rwego. I mean like ni nk'isi yinjiye, bona gita gutya yinjiye mu mwijima. Bimwe abahanuzi bakira bavuze ngo nuko umwijima uzatwikira isi yose. Wagira ngo nibyo bihe turimo, kuko uburyo ibibazo bigenda bisimburana ibindi. Actually iyo Bibiliya ivuga umwijima, ibivuze actually ibibazo ku isi. Bivuze umwijima uzatwikira isi, bivuze ibibazo, inzara, amapfa, abantu gupfa, indwara n'ibindi bitandukanye. So wagira ngo turi muri ibyo bihe aho umwijima utwikira isi. N'ubu ngubu n'urwara umutima ntekereza ko yakize, kuko inkuru mbi bisigara inkuru isanzwe mu bantu. Kumva ngo umuntu yiyahuye ntabwo bikidukanga nka kera, turabireba ahubwo twashaka kumenya n'iki cyatumye yiyahura, kuko it's becoming so normal, kuko ntabwo waba ufite inzara mu nda, ntabwo waba uri kwibaza ahantu rent iri buve, uburyo uzishyushyu. Ubu ngubu twese twagiye mu katebo kamwe. N'abari kumekinga amafaranga bitwa ko making amafaranga bizarma mu gitondo kimwe turi kubyuka dusanga bavuyeho. Donc ntawe ukiri ahantu atwikirijwe kurindwa ibibazo. Donc umwijima atwikira isi yose. Ariko ndashaka mvuga iki kintu umukozi w'Imana, hari kintu abantu bose bumva Imana mukwiye kumenya uyu munsi. Iyo Imana ivuze ntabwo ibivuze kugira ngo yumve nkawe, kuko abantu benshi bakora mistake yo kutumva Imana kubera ko bashaka kumva Imana muri logique yabo. Nyamara Imana ivuganye natwe ibishaka tuyumva nkayo. Kuko biravuga ngo nk'uko ijuru bisumba isi n'inyanja, niko imitekerereze y'Imana iri hejuru y'imitekerereze y'abantu, nuko inzira z'Imana ziri hejuru z'abantu. Bivuze ngo Imana ivuze ngo ngiye kohereza ububyutse, ntabwo bivuze ngo ibihe bigiye kumera neza, ahubwo bigiye kumera nabi, kuko ntabwo umucyo wabanje kuba mbere y'umwijima. Iyo Bibiliya itangiye muri Genesis ntabwo hatangira hari ibihe byiza, hatangira umwijima. Imana ivuze ngo ngiye kuzana ibihe byo guhembuka, ujye umenya yuko ibyo bihe byo guhembuka ntabwo biza hataraza mama wabyo, nakwita ibihe by'umwijima. So ntabwo Imana yabeshye ivuga ngo muri ibyo 2020 ibihe turi kwinjiramo ni ibihe ibyo byo guhembuka. Oya, ntabwo Imana yabeshye, ahubwo igihe Imana yabivugaga yatekerezaga umucyo ariko wabyara n'umwijima. Niyo mpamvu mbere ko na Yesu aganza izina ry'agahabwa amasezerano, actually muri Zaburi ijana na kangahe baravuga ngo Mana kubw'isezerano ryawe ndahemburwa, I'm revived by the promises you give me. Bivuze ngo ikintu cya mbere gituma ububyutse buza mu muntu, abanashimwe biza ko ni isezerano. Imana yarahaye isezerano Yesu, iramubwira ngo nzakuzamura, nzaguha izina, nzagukomeza. Ariko ibyo bihe byabanjirijwe n'ibihe tukunda kumenya by'Getsemane. Ntabwo ibihe byo kuganza kwa Yesu no gusohora kw'amasezerano byatumye agira ububyutse, byabanjirijwe n'ibihe byiza, byabanjirijwe n'ibibi, kuko umwijima waje mbere. By the way, yo baravuga ngo ntabwo describinga nk'Imana y'umucyo, avuga n'Imana y'umwijima, bavuga ko umwijima ari Uwiteka. Imana igira umwijima. Kuko nimba Imana yavuze ngo habeho umucyo, bivuze ngo Imana yari he? Bivuze ngo dwelling y'Imana not only muri light accessible, ariko igiye kuza mu buzima bwawe ibanziza igatura mu mwijima. Niyo mpamvu Imana yatuye mu buzima bwa Abraham na Sara mu mwijima. Ntabwo yiswe Imana ya Abraham nk'umuntu ubyara, yiswe Imana ya Abraham utajya ubyara. Kuko mbere y'uko iba Imana y'ujya ubyara, se amahanga yose yabanje kunezerwa no kwitwa Imana y'utabyara. Kuko Imana mbere y'uko izana umucyo ibanza igateza ikibazo. Kuko iyo reka mbereke umwijima
ni umwamamaza mwiza w'umucyo. Hatari umwijima ntabwo amenya agaciro k'umucyo. Niyo mpamvu Imana yemera ko umwijima ubanza ufate uze mu buzima bwawe kugira ngo niza kuza uremarke yuko ihari. So ibihe by'umwijima turimo ni ibihe byiza by'ubyutse. Niyo mpamvu ibihe by'umwijima biri successive y'ibibazo after ku bindi ni ibihe byiza cyane by'uko abantu basa. Niyo mpamvu akenshi Bibiliya ikunda kugereranya ibihe by'umwijima n'ibihe by'ibibazo. Niyo mpamvu avuga ngo Bibiliya iravuga urugero ngo mwe abasinziriye mukanguke, mugendere mu mucyo nubwo muri mu mwijima, nimukifata n'abimwijima muba mu mucyo, muri abana b'umucyo. Ko bakunda kugereranya ibihe by'umwijima n'ibihe byo gusinzira, kuko ni nijoro umuntu asinziriye. Imana irabizi ko twese muri ibihe by'ibibazo turi gucamo twese tuzasinzira, ariko yiteguye expectinga ko abana bayo muri icyo gihe cyo gusinzira bamenya ko ari message y'Imana ko ni muri bo. Niyo biva ngo wawusinzire. Reka tuhajye mu Efeso igice cya 5 urebe ukuntu gitangaje. Imana yabizi ko twese tuzasinzizwa n'ibibazo, ariko ari expectation ifite abana bayo bamenye yuko icyo gihe cyo gusinzira nicyo gihe cyabo cyo. Tujye mu Efeso 5 wenda mukozi w'Imana birebe. Aravuga ngo ibyanditswe bibiri biri kumubyiganamo. Okay, tumaze kwaza Abaroma 13 urugero umurongo wa 11. Haravuga ngo nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye. Donc ku bantu bari guca mu bibazo ni igihe cyabo cyo gusinzira, ariko twebwe hari message dufite ko igihe cyo gukanguka. Umva impamvu, dore agakiza kacu, agakiza karatwegereye mu gihe ngo dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizeye. Bivuze ngo iyo wizera hari umucyo ntabwo ari kwizera kwizeye, ntabwo ari kwizera kuzana ibitangaza. Kwizera kuzana ibitangaza ni kwa kundi gutangira guhaguruka iyo abantu batangiye gutakaza, kubera niko kugira imirimo myinshi. Umva impamvu, ngo ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambura. Donc ijoro rigeze ahakuze cyane, twebwe dufite message twiyambura, kuko nidutangira kwiyambura, nidutangira kwipositiona nibwo turi bukanguke. Abefeso 5 mbere ko nataka ikibazo cya kabiri rumbajije intensoza igice cya 5 haravuga ngo nicyo ni igice cya 5 umurongo wa 14 haravuga ngo nicyo gituma bivuga bitya, usinziriye we kanguka. Ntabwo bavuga ngo ubyuke, kanguka uzuke, kubera ko ibihe by'umwijima birica byica kwizera. Ntabwo bavuga ngo kanguka ubyuke, kanguka uzuke, kuko umwijima turi kuvana ntabwo ari umwijima w'itara wazimye uko agomba ubyuka. No, hano ni igihe cy'ibibazo by'umwijima wuzuye isi. Imana yitegura ariko twebwe dukanguka ngo Kristo abone uko akumurikira. Bivuze ngo muri uwo mwijima Kristo azana nawe, ariko ategereje ababyuka. Ibyo bihe byo guhembuka turi kuvuga ni ibihe guhembuka, refreshment. Actually ijambo refreshment anga ni same word bakoresha na revival, ni same word. Refreshment, ibihe byo guhembuka ni same word n'ububyutse. Ibihe byo guhembuka biza mu bihe by'umwijima aho abantu basinziriye. Imana ashaka ko muri ibi bihe abantu bose ibibazo bihari byuzuye isi aba ari cyo gihe ukanguka ugasenga, wongere ubyuke hagati mu ijoro usenge, wongere ufate ibi nibyo bihe byiza. Ndatekereza yuko impamvu Imana duteye gushyiraho gahunda ya buri kwezi gutangira n'iminsi 7, kuko ibihe nibyo bihe byiza byo kwiyiriza. Apa ni ibihe wiyirijemo. Hari abantu biyiriza muri long time, niyo mpamvu na result bagira. Gerageza wizere ubungu bw'Imana, gerageza wizere wongere wiyirize muri iki gihe. Biragira resultat nyinshi, kuko noneho ikibazo gishobora gusesinga igisubizo uzanye birahura. So ibi ni ibihe byiza byo guhembuka. Kubyo wambajije mukozi w'Imana kubyerekeye n'icyo umuntu yakora, ndagenda n'ubundi ku cyanditswe dufite. Biravuga ngo nuko mwihane muhindukiye. Ikintu kizana ububyutse si decision gusa, kuko new deciding ze varekaze nkanguke, rekaze nongeye nizera Imana. Hari ibintu Imana bibiri itikwempoza avant ntabwo ibyo refreshment y'ubizane gutyo. Bibiliya avuga ngo mwihane muhindukiye.
ijambo rya mbere kwihana bivuze guhindura imitekerereze, bivuze ngo ukuntu watekerezaga bihindure, kuko nimba ushaka kugendana n'Imana ugomba gutekereza nk'Imana. Naje gusanga umukozi w'Imana umwanzi wa mbere wacu kugendana n'Imana ni imitekerereze yacu. Ko dushaka kugendana n'Imana uko dutekereza, nyamara uko Imana itekereza biri nta nubwo bizahura. Biba urana ijuru n'isi ntabwo ushaka guhura. Nubwo arakurusha kwicara gutyo ukareba ijuru n'isi ahantu imbere birahuye ukagira ngo bizahura, ariko realite fata imodoka ugenda uzazenguruka isi yose uzasanga nta hantu na hamwe isi ihurira n'ijuru. Ngo nuko nguko imitekerereze yacu idahura n'Imana. So iyo ugiye gutangira kugendana n'Imana ugomba gutangira kwiyadata n'imyumvire y'Imana. Kwihana hariya ntabwo bavuga kwatura ibyaha. In fact ntabwo Imana iteguye ko wowe watura ibyaha, kuko igomba kugutera kwatura ibyaha no guhindura imitekerereze. Kuko the moment utangiye guhindura imitekerereze ugashaka gutekereza nk'Imana nibwo utangira gusanga ko imitekerereze ya vraiment byari biri hasi, ugatangira gukora icyo bita kwihana. Nibwo utangira kwatura, kuko iyo utangiye gutekereza nk'Imana utekereza bya cyane. Urugero ko Imana n'umwami w'abami bya cyane, iyo utangiye gutekereza bya cyane uhita usanga ko gusambana ntabwo gusama no kubyakira, uhita uvuga abantu bya bintu ni imyanda. Nibyo wa mwana w'ikirara bari iri kure yaragiye yijyamo, aravuga nyamara atangira kwihana. Kwa papa nabonaga ibirenze ibi, atangira gusanga ibi ni imyanda. Aravuga ngo no kwa papa ngo abakozi bahabwa n'ibirenze ibi. Ahita ahaguruka kuko ntabwo yatangiye kwatura ngo Mana mbabarira ibyo nari ndimo. Le fait que mentalité yatangiye guhinduka, yatangiye gutuma atangira urugendo rwo kwihana. Muri uko rugendo rwo kwihana nibwo utangira kwatura ibintu bimwe. Bibiliya avuga ntabwo mwihanaze ngo muhindukire. Ijambo muhindukire mu Kigiriki ni ijambo rivuga ngo turn around cyangwa se turn about, bivuze guhindukira. Nimba urugero wari muragera Rusizi ukibuka ko wenda imodoka akunda gutwara cyane, ukibuka ko wibagiwe wenda pake ujyanye Rusizi, ukora iki? Uhita ukata ugasubira muri same route wari mwafata yo kugenda different direction. Nicyo jambo uva ngo muhindukire. Bivuze iki? Imana ishaka ko nyuma kwihana focus yacu itihinduka. Nimba ufite focus ya Rusizi, hindukire. Nimba ufite focus yo gushaka ubuzima no gushaka amafaranga, hindukire. Tangira ushaka Imana. Nkunda ukuntu bakoresha muri NIV bavuga ngo turn on God. Ihane ariko muri focus ya uhitushira Imana imbere. Ngiyo utangiye urwo rugendo rwo kwihana no guhindukira, ngo ibihe byo guhembuka biratangira. Nibwo utangiye kubona finance zihembuka, utangiye kubona health yawe ihembuka, utangiye kubona inshuti zawe zigaruka, utangiye kubona ibintu byose utangiye kwishampla. Akenshi tuhita turangazwa n'ibyo bintu twongera tugasubira, bikongera tugakubitika, twongera tukagaruka, duhora muri rugendo. Ariko umunsi wa making your mind to I'm deciding to go this way, your life which was natural becomes supernatural, kuko ututangira kuba natural muri supernatural, kuko wamenyereye yuko amenye ko ni wowe Rwanda no guhindura imitekerereze. Icya kabiri ugira Imana focus yawe, turn on God. Ni ijambo bakoresha ari muhindukire, nibyo bakoresha ngo Yesu arahindukira igihe umugore yamukoze ku rushundura rw'umwere, ngo arahindukira. Yari afite gahunda yo kujya kuzura umwana wa Yahya, ngo ariko yumvisha bamukozeho ngo arahindukira. Nibyo jambo bakoresha ngo arahindukira, bavuga ngo umwana wanjye. Kandi Yesu yahindukiye. Urazi iyo ugize Yesu focus yawe narahindukira akakureba. Kandi yahindukiye akakureba ntabwo utahana gukira indwara, utahana agakiza. Ntabwo amubwire ngo gukira kwawe kugendana nawe, yavuze ngo kwizera kwawe kuragukishije. Donc hejuru yuko Melo sopre badabasha yakira gusa gukira indwara, yatanya agakiza katarasohoka. Yamubwiye ngo genda kwizera kwawe kuragukishije. Uriya mukobwa yakijwe mbere ko Yesu apfa nazuka. Donc mu nzira ntiyarakeneye umuntu umubwiriza ubutumwa bwiza, amaze kuvuga kabiri. Nimba ni same word actually Yesu yakoresheje avuga ngo igihe ari kumwe na Petero akavuga ngo mwami ngo ntabwo nkwiriye, amaze kuvuga ko agiye gupfa i Yerusalemu, ngo azapfa umunsi wa gatatu azazuka n'ibiki byose. Ngo amaze kubibona ngo Petero aramubwira ngo ntabwo, aramujyana ku ruhande aramubwira ngo no ntabwo byakubaho ngiye mpari, ntabwo bapfa. Biravuga ngo Yesu arahindukira. Is the same word bakoresha. Arahindukira ngo mvinyi masatani.
kuko iyo Imana ihindukiye ihita ikubwira n'ikibazo cyane kiri ntabwo ahindukiye mu cya Petero no yarahindukiye acyaha umwuka wari muri Petero kuko iyo utangiye guhindukira ureba Imana itangira kukwereka actually impamvu ikibazo cyawe cyari kimeze gutya ni yingi source none bikagufasha mu cya process yo kwihana kugenda uba perfect ukagenda ugera ku kigero cya Kristo hagasigara ko babona gusa Kristo ugenda n'amaguru yawe nicyo navuga mwihane mu buryo mukozi mahara kintu nshaka kukunganiraho tukomeza yes waratangiye tubwira ku mwijima ugaragaza uburyo ki umucyo wo guhembuka cyangwa se umucyo wo kuba refreshed ntabwo waza hatabaje umwijima ugasanga abantu benshi imbibajije kuko hari abantu bazi iminsi inganira nabo ugasanga kubera ubuzima babayemo kandi ari abakristo blame yose basiga bari blaming Imana kuki Imana yemeye ko mba gutya kuki Imana yemeye ko bigenda gutya kuki Imana yemeye ko bigenda gutya hari uwo twaganira ejo wumva afite ibikomere bikomeye arumva ari wounded cyane ku buryo kumva ngo Imana yavuze kumva ngo noneho tugana namuhoke namubwira ati nshuti yanjye hari ikintu kimutazi abakristo dufite ikosa yo gufata Imana kuri side imwe kandi Imana si side imwe sari sides nyinshi twafashe nk'Imana providing imigati nibyo koko irabikora nk'Imana ikiza nibyo koko irabikora nk'Imana itabara nibyo koko irabikora ako twibagirwa ko ari n'Imana ishobora guceceka twibuke Daniel nta wasengaga kuruta Daniel ariko kuki Imana yemeye ko Daniel ajya mu rwobo rw'intare Imana yabwiye Daniel numvishe gusenga kwa ku munsi wa mbere ni nayo Imana yemeye ko Daniel ajya mu rwobo rw'intare ko ari umuhanuzi kwitambukanye ko bari kumugamba dore ikindi gitangaje babagabo batatu Meshaki babwiye uramu mwami ati ntabwo twe dushobora gupfukamira iki gishushanyo muragipfuka ati ntabwo dushobora yababwije ijambo rikomeye ngo twizeye Imana yacu ko yabasha kudutabara ngo kandi naho itadukiza n'uwanga Imana igira side ebyiri igira side ko yagukiza ifite na side yuko itagukiza bari abatipe bari bizeye ngo uko byagenda kose kuko icyambere babivuze baba presence umuriro imbere umuriro wari uri imbere yabo bawureba bati no kujya aho tugupfukamire twajya muri wa muriro turazi neza ko Imana yadukiza ariko naho itadukiza ikibazo cy'abakristo bo mu minsi ya nyuma ntabwo dufite iyo mentalite twishyizemo nuko always Imana idukiza nitagukijije uba desi no bivuze ngo sigo warabaye Imana y'Imana ubusigara Imana y'Imana no dictate Imana icyo kora kuko twebwe ntabwo tuzi ikitubereye no Malila folega ntugafata Imana kuri side imwe kuko nuyifata ari side imwe uzakomereka dufite abakristo benshi bakomeretse kubera atari Imana bakomerekeje ari bo bikomerekeje kubera imitekerereze migufi icyakabiri kuba wivovotera Imana niwe wabyemeye Imana sinzasubira gusenga trust me Imana ntabwo ari muyomba wawe wowe sibye kuyiramya hari abantu ibihumbi n'ibihumbi kumva ngo wivumbura Imana ngo hari ibihe ndimo kuko Imana yabyemeye reka nkubwire bibiravuga ngo nta kigeragezo kitari rusange nimba atari kiri rusange no kuri wo hari abandi bari kubicamo kuruta nandi uzasanga hari kese zibaho ugasanga umuntu arwaye nka malaria yatitiye yagera kwa muganga agahita abona uwo baciye akaguru gati bati ndakize mbaye muzima ndakize kubera iki nimba wumva kubabaye hari undi wibabaye noneho kukuruta the best thing you can do cyangwa gufasha Imana ku buzima urimo kuko Imana yakwigaragaza yagukijije kimwe ko yakwigaragaza kwitagukiza ahubwo icyo ugomba gukora wowe yizere byose ubishyira bitari igitangaje Bashadraka bavugiraga mu kwizera ntabwo Imana yari yababwiye ngo ngiyewe ndamanuka murara ariko igitangaje barabafashe bashyira mu muriro ari batafashe barabajyana live Imana ireba uburyo Bibiliya ivuga ngo hari abagabo bahiye kubera ibirimi by'umuriro donc can you imagine umuriro bari bapfuye mbere ko bajyamo bari bapfuye babona umuriro je ntangaza reka ndekera babashyira mu muriro bawukandagiyemo
ahubwo umwami abonye ajana yanazemo batatu agiye kubona ngo wa kane. hari igihe Imana idesida kugutabara mu muriro. umva igitangaje aya reka mubwire inshuti yanjye, wowe ushaka ko Imana igaragara utarajya mu muriro uracyafite ikibazo. burya biryohera Imana cyane kugusanga mu muriro kuguruta kugusanga ku musozi. niyo mpamvu Imana yemeye ko Imana isanga Yona mu nda y'urufi kuruta uko Yona musozi yari yivumbura Imana, ariko ageze mu nda y'urufi ikuzimu yumva Imana. hari igihe Imana yemera ntigusange ku musozi ikagusanga mu nda y'urufi cyangwa se ikagusanga mu muriro ariko wowe ugezemo. biravuga ngo muzaca mu muriro ariko ntacyo uzabatwara. kuki ushaka kuba ntacyo wagutwara utarawugeramo? dufite ikibazo cya lack of passion, ntabwo twihangana uwo muriro ujyemo. Imana yavuze ko uwo muriro izawukurindiramo. ikibazo cyaba ari iki? si uko wowe wageze mu muriro, ikibazo wahiriye mu muriro. Imana ntabwo ikurinda utaragera mu muriro, nabyo si ibyo ko yabikora, ariko biba byiza muri yo kugira ngo igaragaze icyubahiro cyayo wageze mu muriro. kuko Imana izigaragaza wageze mu muriro itandukanye n'Imana yakwigaragaza utaragera mu muriro. kimwe ko n'ibyubahiro umuntu w'Imana bitandukanye. uyu munsi nje nkasanga ufite miliyoni imwe nkakongeraho indi miliyoni, ntabwo umuntu utureba cyangwa umuntu muri kumwe ntabwo yabiha agaciro. ariko reka nkusange nta n'igihumbi ufite, niyo naguha ibihumbi 10 ushima Imana nkaho ubonye miliyoni kubera ko ntacyo ufite. Imana yaravuze ngo sinzigera na rimwe nsharinga icyubahiro cyanjye n'undi muntu. ibyo bibazo uri gucamo byemera ubicemo, ikibazo nuko byaguhitana. ariko icyo nakwizeza nk'uko ijambo ry'Imana riri, yaravuze ngo no mu mazi asuma nzabana nawe. wigira ikibazo cy'ibibazo, jya mu bibazo uhagarare kwizera kwawe. igitangaje muntu w'Imana, kuki Imana yemeye kugendera na Aburahamu, nibyo bavugaga, imyaka 25 yaramuhaye isezerano itarasohora. imyaka 25 bavugana buri munsi, asenga buri munsi. imyaka 25, ikigeragezo cyawe kimazemo imyaka ingana? icecekere uzi kugendana n'igishaka imyaka 25. birababaje kandi witwa kuvugana nayo. wigerera ibyaye ikakubwira ngo mwirukane. n'uwo Kristo yagiye gushakishaho waciye ku ruhande mwirukane. ibaze kuba papa ukamenya ko umwana wagiye ntuzongera kumubona, ntugiye kumukurikirana, uramwirukanye, ntuzamukurikirana, ntuzabaza amakuru, waramwijyanye. uzi icyo kintu muri Imana ibyo wavuze, hari conflict iri hagati y'Imana n'abantu, ni imitekerereze y'abantu. conflict iri hagati yacu n'Imana nuko dushaka kugayidinga Imana uko twe tubitekereza, kandi Imana ntabwo ikorera kuri logique zayo. shyira hasi logique, ushyira imbere kwizera. niyo mpamvu birivuga ngo tuzabeshwaho no kwizera. kuki tutazabeshwaho n'ubwenge cyangwa na logique zacu? nshuti yanjye, shyira hasi logique zawe, shyira hasi kwifumburira Imana, shyira kwizera imbere Imana. nushyira imbere kwizera Imana, nshuti yanjye nkubwije ukuri, kwizera kuzakubeshaho. nabonye ikintu kitajya gitsindwa muntu w'Imana, kwizera. uzi kwizera kwahagurukije Goliyati agahagarara imbere y'igihanda, kwahagurukije Dawidi agahagarara imbere ya Goliyati. wowe unteranye ducuma afite ingabo, njyewe nkuteye mu izina ry'Uwiteka. ni ibintu ujyanye muri scientific ntabwo bishoboka. umuntu afite inkota, afite imbunda, wowe uzanye ibuye metero 6 y'umuntu. guys, reka mabwire, kwizera niko kuzagutsindishiriza muri situation uri gucamo. kwizera konyine niko kuzatuma ushyira hasi logique zawe, ukazamura kwizera, ukareba ko Imana igenza. actually si uko Imana naniwe gukora, ahubwo imitekerereze yacu. ese mukozi w'Imana, tukiri aho ngaho ndashaka kuvuga point ebyiri. cyambere navuga ko cyo kwerekeye kwizera gitangaje nuko origine kwizera ni bitagaragara. ntabwo kwizera kwaba kwizera iyo hari fact. sure.
donc umuntu wese wizeye aba ameze nk'umuntu uri blind kuko ntabwo source yo kwizera igaragara ahubwo kwizera guproducing ibigaragara ariko source yayo yigiye gutangira nta fact uhera iyo uyifite ntabwo ufite kwizera. Ikindi gitangaje mukozi Imana ntabwo utekereza yuko iyi kibazo cy'imyumvire biterwa nanone n'imitegekere cyangwa se systeme z'imitegekere y'isi tubamo. Urugero ko naje kubitekereza nk'aba ku cy'imyumvire yacu akenshi ikunda kugongana n'Imana. Naje nsanga imitegekere twakuriyemo yica imyumvire yacu iyo cyane tuje gusanga ari nk'urugero iyo birivuga kuri bibiri urugero kuva itangira kugerangira bavuga iyo bavuga Imana byerekeye ubwami. Ariko twe ntabwo tuvukira muri societe y'ubwami, tuvukira muri societe ya demokarasi. Demokarasi ni iki? Icyo abantu bahuriyeho, icyo abantu batekereje nicyo gikorwa, nicyo leta ikurikiza ko niki ikurikiza amategeko. Natwe rero natekereza yuko rifite ko tuvukira muri demokarasi aho ijwi ryacu ryumvikana, bagita ijwi ry'abantu ryumvikana, tugira ngo iyo tuje mu Imana n'umwanzi wacu. Nyamara ibwami ntabwo ari ijwi ry'abantu ritegeka, ni ijwi ry'umwami, n'ijambo ry'umwami ritegeka. Actually twebwe icyo dufite hano cyitwa constitution. Constitution ni ikintu abantu bareberaho bakareba ibyiza benefice y'abantu ni iyihe, turakora guta ibyo twahana nibe bakabyumvikana ko constitution. Ariko mu bwami bw'Imana iby'Imana ivuze nibyo constitution. Donc iby'Imana bivuze ngo mushaka kwemeranya ko constitution y'Imana, Imana yavuga ikindi. Bari baremeranyije yuko Sawuli azaba umwami. Ariko Imana ivuga Dawidi natoranyije undi. Uwo munsi constitution irahinduka, amategeko y'abemerera irahinduka bijya kuri Dawidi. Uwo munsi Imana iva kuri Sawuli ijya kuri Dawidi. Kuko mu bwami bw'Imana Imana igivuze n'ibyitegeko. Nimba Imana yatekereje yuko urategereza 25 kubona umwana, nubwo ahuza abantu bose mu muryango mugahuza imyumvire ngo mukagana imbere y'Imana muhindura imitekerereze, biba byahindutse kuko ibyo yavuze. Nimba yavuze ngo ni kuri Sara uzabona umwana, nubwo adeburiya Ismail ukamusiga amavuta ukamwambika ukamwumvira, byerekeza ko iyo myumvire ya demokarasi nituma tukunda kugungana n'Imana. Tukagungana ari n'amasengesho dukora wagira Imana itubonye ibibona tumeze nka Bin Laden. Ariko nambara ibintu by'ibisasu bakaza bakora ibintu ndituritse. Imana njye mbona tumeze nk'abiyahuzi. Abantu baza mugambi bw'Imana babambaye ibintu by'ibituritse. Tutadushaka gukanga Imana nitabikora ndituritse. Imana yavase niwituritsa icyambere ntabwo Imana ibihindure kana. Ikindi bavuze ku kintu yavuze ngo abantu bava mu nzajya gusenga. Abantu bavuze ngo ubushakashatsi bwakozwe baba basanga yuko mu isegonda rimwe izina rya Yesu Kristo rivuga inshuro miliyari imwe. Ijambo Yesu buri segonda rimwe rivuga inshuro miliyari. Ibaze rero ijwi ryawe ni rimwe muri iyo miliyari. Ibaze umunsi wa decide to probably ashobora kutarivuga. Yes, because of happiness. Wow! Bwoko bw'Imana. Tonight, hindura imitekerereze. Icya kabiri, zamura kwizera kwawe. Wishaka kwizera kwawe kudepending na situation y'ucamo. Oya, kwizera ntabwo kudepending na situation. Kwizera kudependinga n'Imana yavuganye n'ubuzima bwawe. Nshuti yanjye, nimba tukurikiye, nimba uri kutwumva, hindura imitekerereze. Uhindure kwizera kwawe. Wishaka gufata imitekerereze yawe y'uburyo ushaka kwishuri ryawe ryumvikana urizane ku Mana, ntabwo bizahura. Imana ufite ko yapanze ibintu byayo, Imana ifite uko ibyuka igateka bati by the way n'ibyo bavugaga mu bwami uko umwami abyutse yiyumva nuko bategeka igihugu. Kandi no baravugaga ngo umwami arica cyangwa akabeshaho. Nk'urugero rutanze ruri powerful. Ni gute yimikishije amavuta uyu ni umwami wanjye amara imyaka irenga 40 ku ngoma, igitondo kimwe araruka ireba mu ishyamba. Nahise mu Ntukagira Imana. Ibi bintu bitugarura ku kintu kimeze gute bwoko bw'Imana. Abantu twatakaje gutinya Imana no kubaha Imana. Nta mwuka wo gutinya Imana ukirangwa mu bakristo. Kubera imba ariyo demokarasi cyangwa kwiyumvamo nguri gitangaza cyane wangu. Imana ishobora kubyuka mu gitondo, iyo ntebe yakwicaje ikakumanura cyangwa ikakuzamura. Niko bimeze. Icyo ukora wowe sha bugufi
shabugufi ndabisubiyemo shabugufi ahubwo wiyarayininge wishyire mu murongo w'Imana mu mitekerereze y'Imana naho mukomeza kudevelopa imitekerereze yawe ukadevelopa pressure igura nayo muri societe dore rungano tugezemo barashubijwe dore abandi bari kugura mu modoka dore abandi bari kugetinga married dore abandi bari izo pressure nushaka kuzizana ku Mana trust me uzaba deceive umukozi w'Imana Mika 6:8 avuga gutya ngo yemwe mwana w'umuntu we yakweretse icyiza cyari cyo icyo Uwiteka gushakaho niki ni ugukora ibyo gukiranuka apana gutekereza ukabibwira ngo oda kora ibi no wowe kora ibyo gukiranuka secondly ntumbwire ibyo nkora wowe kora ibyo gukiranuka icya kabiri gukunda kubabarira icya gatatu ikintu cyo nkunda no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi bivuze iki wowe witanga order kurikira order witanga ibyo gukora kora ibyo gukiranuka ukunde kubabarira kuko mu nzira zawe uzakenera imbabazi z'Imana so nawe kunda kubabarira icyo nicyo ikizimana kuri umukozi w'Imana twari turi kuvuga umukozi w'Imana ku bijyanye n'abantu kubera ubuzima bari kuba mu situation itari nziza ugasanga barigomeka ku Mana so tubitangiye solution ivuga ngo wakwigomeka ku Mana nibyo Papa Gabi yaravuze nta kara y'Imana izahinduka nta kintu na kimwe bizahinduka ahubwo uza gusanga ikibazo ari wowe bigarutseho twavuze ko na Meshaki na Shadraka na Abednego bisanze mu muriro ariko wakanaragaragara so icyo dushaka kubwira situation urimo yitumi gukura ku Mana ahubwo situation urimo ni gusunikire gushaka Imana hari umuhanzi waririmbye Papi Clever Imana imumugisha ngo nzafata ibimungisha Imana mbigira impamvu yo kwiyegera ntago nzifuza kumukurikira mufite impamvu zifatika nubango yaririmbye avuga ngo nzafata ibimungisha Imana mbigira impamvu yo kwiyegera ngo ntago nzicuza kuyikurikira ngo kuko mfite impamvu zifatika ngo bw'Imana urebye iby'Imana yagucishijemo ufite impamvu zifatika wishaka kwibagirwa iby'Imana yakoze bitewe na situation itarakemuka uyu munsi oya wishaka kugeranya aho Imana yagukuye kubera situation itari guca uyu munsi ese Bibiliya avuga ngo ese n'inzara yadutandukanye n'urukundo rw'Imana hoya nshuti yanjye icyo waba uri gucamo cyose nikitume ntukemere ko kigutandukanye na presence y'Imana ahubwo kikubere motive yo gushaka Imana Imana yagucishije muri y'amazi asura Imana yakunyujije muri wa muriro iracyari kumwe nawe Satani ntashaka kuguhindura blind Satani ntagushaka kuguhindura impumyi oya icyo Imana yavuganye nawe kizasohora niba ari icyo Imana yavuze biravuga ngo ngende inyuma y'ijambo ryanjye imyaka 1000 kugira zisohoze niba ari Imana yakuvuzeho ntabwo yakibagiwe nta nubwo yagushyize muri archive oya hari igihe cy'Imana cyageze isaha yo gukora kwa Mana kwageze igihe yasetorinze kigeze trust me yaba marayika arabimenya akamanuka yaba Satani arabimenya akibwiriza gahunga no gusitara kwa kwinjiza mu mugambi of course kubera isaha yawe yageze tegereza igihe cy'Imana nshuti yawe nubwo tubibabaza nubwo si turi kuvuga gutyo twumve ngo biraryoshye oya birababaza Abraham yategereze 25 years ntugeze ngo yamaga kofi buri munsi agaselebra kanezero oya byari igikombe na Yesu ajya ku musaraba yasenze arabati iki gikombe kindeni bijya biturenga bijya bitunaniza ariko dufite Kristo bana na itangazo mufitiye umugoroba Imana ntabwo ikiri mu ijuru oya Kristo ntabwo yagiye mu ijuru oya ahubwo ni Emmanuel Imana iri kumwe nawe izagukomeza mu makuba yakubera iki ntiri kure yawe iri muri wowe muri kumwe nayo witinya ongera wambara imbaraga ibi bihe byo guhembuka bifatireho marabro hosoto wirambirwa oya nibyo wacitse intege ariko nicyo gihe cya refreshment nibyo wasubiye inyuma nicyo gihe cya refreshment nibyo warasambanye waramaze nibyo wanyweye inzoga waramaze ikibazo suko wabikoze ikibazo nuko bigumaho uyu mugoroba fata decision uyu mugoroba turi mu bihe bya refreshment igihe Imana igenderera abantu nawe yakugendera mu izina rya Yesu hari umuntu buri kuzenguruka mu kirere cy'umwuka ushaka gutanga umwuka wa refreshment iyo mara mukozi w'Imana ubuntu bw'Imana bwarazengurukaga mu kirere cya Yerusalemu bushaka umukobwa w'isugi
kubera ko Yesaya yari yarahanuye ngo umukobwa w'isugi azasama. Igihe cya Yesu cyo kuza ku isi kigeze, ubuntu bw'Imana buri kurigenda buroketinga Mariya. Umukozi w'Imana ko hari ibintu ari ukuntu wipozisiyona ugakurira igihe cy'Imana neza nshuti yanjye, ipozisiyone hari ubuntu bw'Imana. Nibyo yavuze, hindura imitekerereze wihane. Iyo uhindura imitekerereze ukanihana, uba wipozisyoninga, uba ufata umwanya wo kugira ngo ubuntu bw'Imana bukugweho. Mariya bwamubwiye kuko yari isugi, ntabwo byari kumugwa atari isugi. Kubera iki? Buri buntu bwose bukugwaho hari cost runaka. So va mu byaha, va ihane, hindura imitekerereze. Bimwe yavugaga, hari ubuntu bwa refreshment bukugweho mu izina rya Yesu, ubuzima bwa buzinduke. Igitangaje muntu w'Imana, iyo tuvuze refreshment ntabwo ari spiritual refreshment, ni finances refreshment, ni family refreshment. Brother, aba imiryango y'iki gihe ifite ibibazo. Niyo mpamvu tugiye kwinjira muri sezo muri bene, tugiye gutangira gusengera abantu bo mu miryango, cyane imiryango abantu bameze neza ariko aho bava hari ikibazo. Akaza yamaze guhembuka dimanche Imana yamuhembuye, ariko akaterisa mu bibazo akongera akagaruka, tukajya gutangira umurimo azero. Yerekeza yuko tugomba kujya ari hari isoko. Niyo mpamvu nshaka kubabwira ku cyumweru, tumira abantu, tumira ababyeyi bawe, tumira inshuti, family yawe. Tugiye kwinjira muri deliverance weeks zo gusengera imiryango y'iki gihugu, zo gusengera urubyiruko rw'iki gihugu. Nshuti yanjye, tumira imiryango kuko ni usakano kamwe. Sorry kuca mu jana kahita kagufasha nabwo. Bazanye Elisha bamwereka amazi yahumanutse yahumye muri Yeriko. Ntabwo yaje ngo arebe aho ngaho atangira akemura. Yarabajije isoko y'ayo mazi ari akenshi ntekereza yuko ikibazo cyacu tuguma turwana na resulta. Nyamara ikibazo cyari ku isoko. Ageze ku isoko afata umunyu, ntabwo yasenze, ntabwo yahanuye, yasutseho. N'isengesho rimwe gusa warikoreye ku isoko, ikibazo kirakemuka. Ntekereza yuko iyo duhura n'abantu, abo bantu uhura nabo, uwo muntu uvugana nawe afitana nabo. Iyo utangiye kubona hari ibintu bitagenda neza mu buzima bwawe, ugiye usubira ku isoko. Bivuze ngo wifata agakiza gusa, jyana agakiza ku isoko. Wikizwa gusa ngo wibarizwe muri bene kora ngo uzure umwuka wera. Tangira utekereza ukuntu papa wawe, isoko yawe yavuga mu ndimi, ukuntu mama, kuko aho ngaho ni hahumanuka, nawe urahumanuka. Ikibazo dufite nuko twinjoyinga agakiza kacu. Birava wa musirikare ngo yarakijwe, ngo n'umuryango urakizwe. Ntabwo umuryango bavugaga umugore n'abana. Icyo gihe imiryango yabagaho mu miryango yose restaurant. Donc wabanagaho na grand-père, grand-mère, bose babaga mu muryango. Wakizwa ngo n'umuryango wose. Umuntu wese wagiye ukizwa mu isezerano cyashya, benefitaga umuryango. Kuko Yesu arashaka kurara iwawe. Zakayo arashaka kurara mu muryango. Abantu tekereza ngo Yesu arashaka kujya mu mitima. Yesu ntashaka imitima, arashaka imiryango. Arashaka kujya kurara iwawe. Ngo ibaze yaraye kwa Zakayo, abakene bose bo mu murwa Yeriko bava mu bukene kuko yaraye kwa Zakayo. Hari abantu bazafashwa cyane ari uko umuryango wawe Yesu awurayemo. Uzana gitangaje mukozi w'Imana, urebe uburyo Satani muri minsi yifokarije mu miryango. Azi neza ngo niyica umuryango araba yishe destiny z'abantu benshi, araba yishe igihugu, araba yishe ibintu byinshi bitandukanye. That's why usanga uyu munsi iyo divorce ku babyeyi bayeho, ntabwo divorce affecting ababyeyi n'abana irabafecta. Ibaza umwana nawe najya muri marriage bizagenda bite? Kandi reka nkubwire, wonsa amashereka nawe wonsa. Repeat. Uko byagenda kose wonsa amashereka nawe wonsa. That's why deliverance ikenewe. Mukozi w'Imana, strategy Satani yanyinze kugira ngo isi ijye mu bibazo iri mu munsi byahereye muri famille. Inzoka yaragiye ihura na papa na mama, irabaho nimura n'umuryango gusa. Ntabwo mfite umwanya wo kujya kurwana na ba Kayini. Abantu bava ngo Kayini ngo Satani yaje, ntabwo yaje. Satani yafashe retraite kuko gusa kubisa umuryango. Niyo mpamvu Yesu yazanye umuryango. Niyo mpamvu bamubwiye ngo papa na mama baradushaka, nza bavuga mwikongera kumuzana bariya njye naraje gukora umuryango wawe ngo abumve ijambo ryawe bakanega amatwi bicayana, nibo papa nibo mama niwe. Yesu arashaka abi kuko sitaje se ntabwo yahindutse mukozi w'Imana. Aratureka abantu bakaza bakakira itangaza byabo. We yagiye dimanche yuje kusengera murabisanye wajya mu rugo, barabizi ko mutaha
yinjiye muri mama yinjiye muri papa Yes. arakuvanamo kuko ibintu by'agakiza ni bikomeye aba ari ibintu by'agaciro ushobora gusitara gato byose bikameneka niyo mpamvu dushobora kugenda igitangaje Yes. uzareba iyo uvuye gusenga umunezero uba ufite Yes. ariko uzareba ikinjira mu nzu y'iwanyu utitogeje ibyombo kandi ubwo wabyogeje nuko gusaba uzaba kwiza hari indi klima hari indi spiritual atmosphere ku buryo ugera ugahita wumva ibitugu byose birihese Yes. wajya none dore ukuntu bibiri ivuga mukozi w'Imana muri Yesaya ngo amavuta azabakuraho imitwaro donc ukeneye amavuta ya deliverance ku buzima bwawe kugira ngo ukureho izo ngoyi abohora umuryango wawe Yes. the best thing I can do zana umuryango wawe umukozi w'Imana ndibuza akantu kamwe turimo turihuta muri uwo mwuka ntabwo Lazaro yizituye Yesu yavuze ngo mu muzitu hari abantu bagira ngo bari deliver yeah ntabwo deliverance uyikorera Hey. nemera auto deliverance in a spirit of prayer of unity ariko ntabwo nemera auto deliverance ngo ngiye nzabyikorera reka Yes. ngwino bakuziturire zana umuryango dimanche guhera sanga umukozi w'Imana dimanche kuva saa 7:30 tuzaba dutangiye kuri Nazareth Church Kicukiro tuzaba dufite theme ivuga ngo take it back donc tuzaba tugaruza ibi ndaba mushonje muri shimwe dimanche oh my god dimanche ibyo satani yamize agomba kubiruzuka dimanche ndagusabye ntuzabure uzana papa wawe zana mama wawe zana sister wawe zana brother wawe zana tumira abantu hari deliverance idasanzwe ku cyumweru ndetse n'ibindi byumweru bizakurikiraho kuno kwezi kwa gatanu hari kubohoka spiritual kozima kubohoka financial hari abantu satani yaboshye amaguru abuhamwe donc ubu igihe ubonye amafaranga nicyo gihe ubura n'ibibazo byinshi ubona n'uko ndabitekereza igihe ubonye ibihumbi 50 abantu batekereza ko Imana ihembura iby'umwuka gusa ntibibuka yuko umwana w'Imana yatanzwe ku mafaranga satani yatagetinga gwakundaga amafaranga ko avuga amafaranga ashaka kunzanira umwana w'Imana nimba amafaranga ashaka kuzanira umwana w'Imana akamugabiza satani ubwo uratekereza ko kugira ngo satani yigare umuryango wanjye yakoresha atera ku mafaranga erega mukozi w'Imana niyo mpamvu usanga mu ma crisis menshi hari kuri ino si financial iri ya mbere kuko irabizi memo no mu itorero kuko satani arabizi nakubita finance ya church nakubita finance y'umuryango kweguka k'umuryango bizagora that's why you need a prayer iyo tuje mu masengesho nkanga ntabwo tuba tuje kotsa inyanya ububohora ibyawe Bibiliya ivuga ngo satani ntiyazanywe n'ikindi satani ntabwo yaje kugutera chance oya satani ntabwo yaje kukubwira ngo advance oya satani yazanywe no kwica mission iri clear yazanye kwica kwiba ndetse no kurimbo kwiba ari kwica umuntu ntabwo bakoresheje kwiba akwiba finance akakwiba amahoro akakwiba ibyishimo ariba n'umujura kandi w'ikibazo ntabwo akwiba ngo nijoro ngabomora inzu no as alive byo niyazaga agakupa connection y'amahoro mu muryango guhera kuri papa na mama hakazamo induru deja lineage yose arayifite niyo mpamvu ushaka kubwira iyo tukoze amasengesho ntayo yakora ku cyumweru tuzabisobanura neza ariko nababwira gashuti zanjye musenge mutumire imiryango yayo musengere imiryango yayo ikeneye kubohoka imiryango yayo ikeneye gutabarwa mu izina rya Yesu muri bene kwa rumunyu tuzasuka ku masoko kandi nutabona impinduka bwoko bw'Imana twavugaga ko rero refreshment izana na refreshment ya spiritual life izana na refreshment ya finances izana refreshment ya family izana refreshment y'igihugu bwoko bw'Imana dukeneye refreshment y'igihugu kuko zima ibintu bibera muri kino gihugu ngiye maze kubwira satani maze kwigarurira systeme z'igihugu ku buryo abakristo tutagira ikintu duhaguruka ngo dusenge dufite ikibazo mu misiri imbere uyu munsi urasanga hari cases zo muri nakiriye z'abana bakoranye amasezerano n'isi y'umwijima ugasanga bafite amatetouage yanditseho ngo Lucifer. Come on. Yes. Wamubaza ngo Lucifer bisobanura iki? Well, no, it's like a name. It's just a name. Come on. Ugasanga bafite amamiliyari. Hari umukobwa ngewe true story. Hari conference maze iminsi niho yaje kwihana. Basanga bafite miliyari iminsi munsi ibere. Narumiwe. Kandi ubwo bafite target.
yo kujya bazana abantu buri muntu azana abantu 50 per week usisi umwijima iri gukora live ariko twebwe Christianism turasinziriye barakubwira gutumira abantu ngo no kugira ngo abantu bashire baze muri church. Come on, ntabwo dushaka abantu buzura muri church, dushaka abantu batabarwa. Church ntabwo ari inkutenye z'urusengero, oya icyo shaka tabarwa niyo utaguma aho ngaho uri cyangwa uteranye jahana kuba ubuzima bwawe bwatabawe. Satani ari kwiba ubugingo bw'abantu. Satani murebe impfu z'abajene bakiri batoya ziri hari. Satani mukozi man ari kwiba destiny y'abantu. Satani ari kukwiba destination yawe. Satani ari kwiba umuhamagaro wawe. Satani ari kwica abantu impfu zitunguranye papa. Kubera iki barasabwe. Bibiliya ivuga ngo nkeneye umuntu umwe gusa uhagarara agakiza igihugu. Bibiliya ikongera ikavuga ngo mukozi man Bibiliya ngo abantu banje nibishyira hamwe bakicisha bugufi bagasenga ngo Mana azamanuka nuruke ntabari igihugu. Ntabari igihugu. Bwoko bw'Imana dukeneye abinginzi bahaguruka bagasenga ku bw'igihugu cyacu. Igihugu cyacu gifite ibibazo. Dufite ibibazo bya Satani gukora amanywa n'ijoro, ariko twebwe abakristo turaryana. Please, aya masengesho akubera imbarutso yo gukangura uburakari n'izina rya Yesu. Reba abajene bapfuye mu ngana, reba abo mwiganye bapfuye umunsi mu ngana, reba imiryango twavugaga, reba abuzi bamaze kugetinga marriage bamaze kudivorce. Reba subiza amaso inyuma urebe, ufite inshingano yo kugira icyo ukora mu bwami bw'Imana, ufite inshingano yo kuzana benshi. Ikitangaje nuko mukozi Imana inyota yivuga ubutumwa Satani yarayibye mu buzima bw'abakristo, kuko itorero rya mbere ryahagaze kuri evangelization. Iyo Petero adasohoka ngo avuge agacece mwuka wera ntabwo ari kubabwiriza ngo bakire. Dukeneye ba Petero bahaguruka bamaze kuzuza umwuka wera bakavugisha ukuri bakatura izina rya Kristo. Mukozi Imana nuko byagenda kose, nubwo ibibazo bihari, nubwo Satani ari gukora, ariko icyo nshima Imana nuko Kristo w'i Nazareti agihari. Haracyari ubuhungiro, ntabwo amazi ararenga inkombe, oya Kristo aracyari kumwe nawe. Kristo turacyari kumwe nawe, azadutabara kandi azadukiza mu izina rya Yesu. Satani arabeshya, icyo wowe nagukomeza, icyo nakubwira nkagutera inkunga, haguruka. Kristo muri kumwe, wikwemera mukozi Imana navuga ibintu byinshi. Icyo nakubwira nshuti yanjye, ntukemere guhinduka imbata ya Satani. Ibyo byose urimo wikwemera guhinduka imbata ya Satani, wikwemera kuba slave ya Satani. Nimba yaraguhejeje mu bihenebe ni igihe cyo kubura umutwe. Wimwumvira ngo ushyireho ikuvurori, ushyireho aka air condition, ushyire playing to music tugufasha. Kanguka, rakara, babaza umubiri wawe. Iki ntabwo ari igihe cyo kuryama. Mwuka wera gukomanga saa 9 wabyutse ugahita Satani agakufuruka gashyira ubyumva neza. Ni igihe cyo kumwandu ndahagurutse mu izina rya Yesu. Va mu buhenebere urimo, va mu bintu bidakwiriye urimo, va mu bidatunganye urimo. Imana yaduhaye isezerano ko ibi bihagiye kudusukira refreshment, ibi bihagiye kudusukira revival mu izina rya Yesu. Wirangara, connect yourself to this movement. Mukozi Imana iyi ni movement. Kandi icyo mbabwira, nimba Imana yadusezeranyije ko ububyutse buzaza, witegereza ngo buzatangira, bwaratangiye. This is the best time. Iki ni cyo gihe cyiza. Ubu witegereza ngo ububyutse buza, reka da. Deja ingabo zarateguwe, deja ibintu byatangiye kuba implemented. Wirangara ngo nzategereza. Nari narabona abazungu bashyoma. Uzaca n'amakuru ndageze kujyana amakuru. Imitwe yarashize. Imitwe yarashize. Donc ubwabo bari gusubiranamo aba bantu bose twita bakomeye. Imitwe yashyushye. Imitwe yashyushye ku buryo ibibazo bihari nibyo binavanga abantu bazi. Yesu yavuze muri Matayo 24 avuga ngo bityo gihe abantu bazavanga ngo noneho ubu igisigaye gukurikirana iki, ngo abantu bazashobora bavuga ngo what is coming next. Nibyo bihe turimo. Tellement ibibazo ngaho hano Israel na Palestine babihagutse. Hariya biba birakuritse. Isi iri kwibaza what's going to happen kuko be out of control. Ngendekeza ko this is the good season. Abana b'Imana twakombye guhagurukana umucyo, ubwenge, ibitangaza, ibimenyetso. This is the time. Sure. Iki nicyo gihe nshuti yanjye. Kandi gitangaje witekereza ko Imana izajya gukoresha umuturanyi wawe iguciyeho. Oya, ni wowe Imana iri guhagurutsa nka Gideon muri kino gihe cyane. Gideon igihe cyararangiye, ariko ba Gideon baracyahari. Ndagusabye connect yourself to this movement. Revive yaratangiye.
ntabwo izatangira. Ndagusaba iki? Byuka, hembuka, gira uburakari. Ni gute satani aguheza mu mubiri mu buriri kuva ku kwezi kwa mbere kuzagiza umwaka urangiye? Ni gute satani aguheza mu kurya from Monday to Sunday urarya, no fasting, no prayer? Kamondi urakara. Nutarakarira satani ntabwo uzageraho. Nutemera kwibabaza ntabwo uzageraho. Mukozi w'Imana, abantu benshi muri minsi turi gutaka imibiri yacu, twibagiye gutaka imyuka yacu. Dutinze kwidekora, dutinze kurya ibintu biri healthy. Simbyanze. Ariko hari n'igihe cyo kwambara amagunira, hari n'igihe cyo kurya ifi. Mukozi w'Imana, igitangaje ari nubwo wakwambika umuntu w'ubuhanzi ari imyaka utarenze. Hari imyaka utarenze. No matter how Imana yadushijeho 120. Uko wakwigira kose ariko umuntu w'imbere ahora n'iteka ngo ku myaka 120 ngo Mose ngo n'amaso ye yarakaragira ikibazo yagiye juste kubera ko iyo ari washatse kugenda, naho ubundi yaragifite imbaraga z'umusore ku buryo mugenzi we Aroni yarapfuye yari yashaje ariko ukuri, ariko tipe yarakiri fresh kuko iyo wita ku muntu w'imbere. Mose yari umuntu wahoranaga n'Imana, umuntu w'imbere yarakomeye ku buryo amategeko y'umubiri yararengagaho. Ita ku muntu wawe w'imbere. Bibwira abakobwa cyane mwite izina makeup mwitera ni byiza sinzanze, ariko banza spiritual makeup. Mbere ko witera makeup zanyu banza urebe izindani nazite. Izindani nabikoze neza. Nshuti zanyu, witinda ku mubiri wawe kuko umubiri wawe uri limited, ariko indani hawe hari non limited. Nshuti zanyu, kurikirana satani murakarire, rakara, uzura umujinya, uzura uburakari. Igihe waririye n'ubundi ntuhaga, urarya mu gitondo, ku mugoroba yindika ko ati wampaye. Uyu munsi kubita guhambaga, eje kakubwira ati wongeyemo na kaspe spaghetti bolognese, shakongeremo ukagenda ukagakora ejo numva kazagwara kandi nda muri Yesu ngo nize kunyurwa muri Kristo abamo kunyurwa. Hari ukuntu ushobora kuzuza umwuka wakahita wumvunyuzwa ubuzima. Nicyo hari place of satisfaction mu Mana umubiri utazigera ushizanye. Hari satisfaction ugira, hari satisfaction akuzanye ku buryo bakubwira ngo rent kwishura, amasaha yo kwishura, igihe cyo kwishura rent yageze, ariko kuri satisfied bavuga ngo Imana izabikora. Ugaseka abantu uyu muntu abantu. Nicyo kintu cyatangazaga abantu bareba gitoro mu gihe cyane. These people barabakubitaga bagata babwira bagukubise icyuma ngewe bamubise ijana mu itanu ngo yewe nge bampangiye kunyiceje. Abantu kundu usome inkuru z'ibyakozwe n'inuma twagira ngo uko tubabaye niko bababaraga, bo bari barimo barushanwa. Nge nakwiswe zinga nana barababwiye ngo muceje okay uyu munsi none mu decide ubwo bamaze kurya inkoni, bamaze kurya inkoni kandi abo babakubitaga ngihishe. Ibaza umuntu w'umugabo ufite umugore ufite abana bakakubitira ahagaragara ku isoko, banza kuvuga urahitamo guceceka uyu munsi namwe muhite turabumvira mwebwe twumvira Imana ngo bakibareko ngo bakajya kuvuga ubutumwa. Aba ni abantu umuntu wabo w'imbere wabaga ameze neza ku buryo bari barageze kuri level satisfaction ku buryo nigeze gusoma inkuru yitotezwe itoro rya mbere bicwaga. Baje bafata umwana baramufata bafite imyaka 4 bica papa bica mama barambwira rero ihakane Yesu. Bavuga ngo ihakane Yesu imyaka 4 bavuga ngo ihakane Yesu. Bavuga ngo okay babataga mu muriro. Bavuga ngo ni hariya afata indirimbo y'igitabo nuramusunitse agenda aririmba indirimbo y'igitabo asimbukamo. Ngambwira ibyo bintu wabisobanura ute umwana w'imyaka 4? Ibi abaro mugabo nibo banditse nkuru bava no ibi ni ibintu bigomba kwana we don't understand. Umwana w'imyaka abo mwaka imyaka ino mwafite bazi gukina telefone. Iki ni kibazo cy'imiryango uko zivuga guko bw'Imana. Mukozi matugana ku musozo. Icyo nshaka kubabwira, ibibazo dufite muri kino gihugu, ibibazo imiryango dufite, ibibazo nawe ubwawe ufite personal, bizakemurwa n'ikintu kimwe, revival. Niyo mpamvu icyo ushaka urashaka revival. Ukeneye kuba refresh, ukeneye guhembuka, ukeneye kuzuzwa imbaraga z'umwuka. Kubera nuzuzwa imbaraga z'umwuka nta mbaraga z'inzara zizakugeraho. Si uko inzara izabura, nuko ubumara bw'inzara buzaba bwatakaje agaciro. Ubumara bwo kwambara ubusa si uko buzaba bwatakaje agaciro. Ukeneye ububyutse. Ikindi ububyutse nibwo bwonyine bwatumara inzara y'ibintu turi kwirukaho. Dufite inzara muri iyi minsi, dufite inyota y'ibintu.
ikintu cyonyine cyabisenya ni revival. That's why where you are, pray for revival. Be revived. Gira ishyaka, gira inyota, uvuga ati mwuka wera ntucaho, mwuka wera uko ugendera abandi nanjye ngenderera. Nicyo kintu cyakuruye ububyutse bwa Azusa Street. Abagabo barasenze, abagabo barasenga, natwe tugiye gusenga bwoko bw'Imana. Kandi dutegereza ko amasengesho ngo 7 days zishira, komeza senga kugeza igihe ubaye revival, senga kugeza igihe nawe utangiye kuwutera abantu ububyutse, umuntu akubone atangira yuzuzwe, umuntu akubone akira indwara, umuntu akubone ubuzima bwe butabarwe. Nshuti z'Imana, ikibazo ushaka kubaza wereka ko ukeneye revival, ni iyihe contribution watanze muri Christianism society? Impamvu utaratanga igisubizo kuri Christianism nuko utaraba revival. Reba umugabo ba revival de Petero agera ku kimuga kimusaba amafaranga ati ibyo ntabyo mfite, ifeza n'izahabu ntabyo mfite, gusa icyo mfite ubukene si ukubura amafaranga, ubukene ni ukubura n'ikintu na kimwe muri wowe. Petero kigenge ntabwo ari umukene, kubera iki? Hari icyo yari afite n'icyo yamuhaye. Wowe kuko uri empty niyo mpamvu uri umukene. Kandi ikibazo cyo kutunga amafaranga si bwo bukire. Uzi impamvu ubukire bw'amafaranga buri limited, uzapfa ntuzabujyana. Ariko ubukire bw'ikintu cy'umwuka buhindura ubuzima bw'umuntu. Uriya mugabo Petero ari kumuha amafaranga, Petero ari guha uriya mugabo amafaranga, uriya mugabo akarayari yakayamara, ariko yamuhaye ikintu ku buryo icyakurikiye yakomeje kwishakira amafaranga ye. So ufite icyo uri gutanga muri sosiyete, sosiyete iragukeneye. Makarabashata, sosiyete iragukeneye. Nshuti yanjye ndagusabye haguruka, senga. Abasenze babonye Imana. Yesu yabwiye abigishwa ngo tumugire mu cyumba cyo hejuru, bamazemo iminsi 10 batari gukina game, batari kuri internet, ahubwo bapfukamye bari muri raka brazo, bari gutogota basenga. That's why ahantu bisenga, fata ibihe bya mu cyumba byo gusenga, fata ibihe byo gusabana n'Imana, fata ibihe kugira ngo Imana ikuzuze. Nikuzuza uzabona icyo utanga abandi, yuzuze igikombe cyawe gisesekare wafecting ubuzima bw'abantu. Turi mu gihe cyo guhagurutswa kw'ingabo za nyuma. Nshuti zanjye, haguruka mu ngabo za nyuma. Ikorera uburiri bwawe aho uri, ubwo buriri wawe uryamyeho bureke, igihe wowe uryamyeho kirahagije, bwikorera ujye guhagurutsa abandi mu izina rya Yesu. Haguruka, nicyo gihe cy'ububyutse. Mukozi w'Imana, tugiye kwinjira muri prayer time. Tubasenge duheshe abantu umugisha mu izina rya Yesu. Tubasenge tubwete nicyo gihe cyo gukanguka tukinjira muri revival mu izina rya Yesu. Apana ryari revival yo gutogota effervescence. Yes, effervescence na revival ni ibintu bitandukanye. Effervescence kunikora urabona cya kinini cy'umutwe bakamumaza bagitamo kigatogota, ariko iyo kimaze umunota gitakimanuka yamazi agahita asa nk'ikiriho wajya nta cyagiyemo. Ibwo nibwo bubyutse tumaze iminsi twe experience mu macace, ariko icyo gihe ubwo bubyutse burahagije. Ni igihe kigeze tugatogota bihoraho byiteka byose mu izina rya Yesu. Marabrasha. Mukozi w'Imana, Zaburi ya 85 umurongo wa 6 uravuga gutya ngo uzatuzura ubwawe ryari kugira ngo ubwoko bwawe bukwishimire. Mu cyongereza ngo when will you revive us again, for your people to be happy again. Tujye gusenga Imana, mukozi w'Imana, dusaba Imana kuko mukozi w'Imana nubwo nabwo amafaranga nabwo you tari revived muri wowe ntabwo byishimye. Ushaka kuvuga ngo wishimiye kugendera muri Lamborghini, ariko utari revive inside. You want Lamborghini ushaka ikintu ushaka, you want helicopter ushaka jet proof, ushaka jet proof ushaka kugenda muri space, ushaka muri space ushaka gupfira. Kuko ntabwo umutima w'umuntu uzigera unyurwa, ariko Bibiliya avuga ngo uzaturivivinga ryari mu mutima yacu ngo twongere twishime by'ukuri. Uyu munsi naje gusanga abakristo ntabwo bishimye, kuko ibyishimo bidaturutse mu kumererwa neza mu mwuka ntabwo ari ibyishimo, no gufabrika. Ariko Imana iduhubyutse mukozi w'Imana, twongere twishime by'ukuri. Abantu bongere ari n'igihe ubona umuntu arakaye ukagira ngo ni ikibazo afite nawe, ntabwo ikibazo afite, afite deje ikibazo mu rugo, ku buryo kwishima ngo akwishimire imbuto y'umwuka ize.
it's impossible kuko umwuka we ntabwo uguwe neza ariko ndaseze mu izina rya Yesu Kristo Imana ikuzanira ibihe byo kuzuka ibihe byo guhembuka kugira ngo wishime by'ukuri icya kabiri wishime byuzure mu izina rya Yesu ahantu uri wowe udukurikiye zamura ibiganza byawe nimba uri mu cyumba ifungira tugiye gufata iminota 10 itanu ku 10 dutobote dusenge tubwire Imana ati Imana hembura iki gihugu tubwire Imana hembura abakristo hembura ongera dusuke n'inyota yo kuvuga ubutumwa ongera dusuke n'inyota yo guhaguruka ahantu uri hazamurije yaba abo turi kumwe hano tuzamura amajwi yacu abo badukurikiye online natwe tuzamura Masa Brahia Farenda Mwuka wera turi imbere y'ubwiza bwawe y'umugoroba turagushimira kubw'ibihe byiza waduhaye bidasanzwe kugira ngo ugire uduhembure umugoroba duciye bugufi umunsi kuko kwawe gukomeye hembura imitima yacu mwami hembura spirits zacu mwami hembura imitekerereze yacu mwami duhe guhindura imitekerereze mu izina rya Yesu Kristo turamenye neza ko mwami turi mu bihe byo guhembuka turi mu bihe byo guhembuka turi mu bihe byo kuba revived Nada Yesu Kristo Nazareti reka imbaraga zo kwikonekitinga mwami niyo movement maribra kazoto mivanga duhinduka agazo ubyutse mwami ubyutse uduha gusenga ubyutse udusaba nawe ubyutse uduha gutindana nawe izina rya Yesu Kristo mwama basenze barakubonye mwama basenze babonye imbaraga zisanzwe mwama dore umugoroba mwami abigishwa bari bari mu cyumba cyo hejuru izina rya Yesu Kristo wacura bamanukira twebwe ibyumba byo mu byo hejuru turimo niyo mpamvu turi byinjiyemo mu izina rya Yesu kugira ngo tugenderere kugira ngo umanure ubwo byose mu izina rya Yesu Kristo rakisa iyafarega dusengeye igihugu cyacu cy'u Rwanda mwami mu izina rya Yesu hari isezerano ridasanzwe ryicaye kuri generasiyo yacu ngo nitwe tuzahaguruka n'ububyutse tukirukanya n'idarapo ry'ububyutse mu izina rya Yesu Kristo niyo mpamvu duciye bugufi kugira ngo mwaka hejuru abashene bacu hejuru urubyiruko rw'u Rwanda mwaka abari mu biyobyabwenge bavaneyo abari mu busambanyi bavaneyo abababajwe na addiction bavaneyo abababajwe na depression bavaneyo mu izina rya Yesu Kristo bari bayipayinge mu izina rya Yesu Kristo Nazareti imiryango yacu mwami imiryango y'igihugu cyacu marriages mwami ziri kwangirika ziri kwafectinga generation to generation in the mighty name of Jesus Father revive us revive our family in the mighty name of Jesus mwami imiryango yacu hembura spiritual life zacu hembura finances zacu mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo in the mighty name of Jesus mwami hembura mwami hembura mwami hembura mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu ubwoko bwawe turabwizereye kandi ijambo ryawe ritubwira neza ngo abo abitira izina ryawe n'ibicisha bugufi barishyisenga bizabumva batabarira igihugu natwe duciye bugufi twebwe abari muri studio abadukurikiye twese mwami duciye bugufi turi gutabariza igihugu cyacu tabara igihugu cyacu cy'u Rwanda mwami tabara abashene mwami mu izina rya Yesu Kristo abari gukorana amasezerano n'ishima turabishatse mu izina rya Yesu siko ubyutse muri kino gihugu siko ubyutse muri religion siko ubyutse muri business siko ubyutse muri entertainment siko ubyutse muri family siko ubyutse muri politike siko ubyutse mu izina rya Yesu Kristo w'imeza turasenga mwami uduhembure turasenga mwami uduhembure abakobwa turasenga mwami uduhembure abahungu turasenga uduhembure abamama n'abapapa mu izina rya Yesu Kristo Nazareti mwami hembura mwami hembura mwami Shalala Bradia Parigla Masoko Bradada Parabasheke Raji Masaka Bradia Parigla Mana gira icyo ukora mwami muri minsi irindwi y'amasengesho dukora gira icyo ukora mu izina rya Yesu hembura itorero mwami hembura abashumba hembura abakristo mwami abasubiye inyuma bagaruze ineza yawe abasubiye inyuma abo Satani yafashe as a captivity ababaye slave of the devil iyo minyururu bose turayishima imbaraga z'umuriro w'iteka mu izina rya Yesu Kristo Satani abo wafashe turabakwatse mu izina rya Yesu iminyago turayipinyase mu izina rya Yesu Kristo Nazareti reka mwami umugisha igihugu cyacu maze abo ku mpera z'isi bose bavuge ngo koko u Rwanda rufite Imana mu izina rya Yesu mwami igihugu cyacu gishyize mu miryango yawe iki gihugu mwami tugishyize mu maboko yawe mu izina rya Yesu Kristo
umwanzi yaba yafashe tuyimukishemo n'imbaraga z'umuriro w'iteka mu izina rya Yesu Kristo nazareti abantu mako brandafa iki gihugu tukigusize mu biganza ukiyobore kuva kuri his excellence kugera ku bayobozi bo hasi iki gihugu mwami baganze bakugenge bakomeze mwami kuri politike reka wigaragaze kuri mwami famiye wigaragaze iki gihugu cyose tukigusize mu biganza byawe reka mwami ukiyobore reka mwami ukiganze mwami reka utugire neza urakoze kubw'ibi bihe bidasanzwe urakoze kubw'iyi minsi duhaye yo guhembuka urakoze ko na nyuma yaho tuzakomeza ibindi bihe urakoze ko mwami wowe uri imana ikomeye kuruta imana yo mu itangiriro mana wowe ureba iherezo mu izina rya Yesu Kristo ukarebera mu itangiriro niyo mpamvu twize neza ngo uru ni urugendo rwo guhembuka ruzaba costed ruzagumaho mu izina rya Yesu niyo mpamvu duhanuriye abari bafite imitima ibabaye ngo bakire gukira mu izina rya Yesu abari bafite imitima yuzuye depression yuzuye agahinda turahanura ngo bakire ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo abari baboswe na situation mbi zitari nziza turatura ngo bakire deliverance mu izina rya Yesu abari baboswe na karande abari baboswe n'imyuka mibi turayikubita hasi mu izina rya Yesu abari baboswe na addiction turasanze mu izina rya Yesu Kristo reka uyu mwanya habeho deliverance mu izina rya Yesu reka uyu mwanya habeho kubohoka kudasanzwe reka uyu mwanya mwana abari bagowe abari bafite agahinda abari buzuye amaganya reka bakire indirimbo nshya mu izina rya Yesu reka uyu mugoroba mwami ugira icyo ukora kidasanzwe ku buzima bw'abana bawe icyubahiro kibi cyawe urakoze kubw'uyu mugoroba mwiza uduhaye reka mwami ukomeze twuzuze dusenge n'umunsi w'ejo dusenge no ku munsi wo ku cyumweru mu izina rya Yesu kuzakomeza kuba Imana mu izina rya Yesu Kristo urakoze kubw'ibihe byiza urakoze kubwo kuduhembura uyu mugoroba icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze tubyizeye amen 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 amahoro y'Imana abane namwe amahoro ya Kristo abagote shalom shalom may God bless you Imana wa mugisha shalom shalom amen.